Uragenda bukuraho wa muneke nawe, agatwe kameze nk'umuhini w'isuka ihinga muri rujyo cyangwa mu gishanga cya Kamiranzo. Urambwira ngo manuke unjyana, urabona nari muri zone ya Montabari. Uje rero si wacu aho wapuritse agatwe kameze nk'amayogi ntoya cyangwa y'abahigi, ni kwaso cyangwa ni kwanyu? Ibyo ndabizi, si kwa papa, si no kwa mama, ariko ushobora gusanga ari kwa nyogokuru ubyara papa cyangwa ubyara mama. Urumva rero n'ubundi ni mu rugo. Uretse kutekereza hafi nk'icupa rya Moviti ririmo ubusa naryo ry'ingongomba cyangwa ikibiriti kitagira imyanda, abantu wigeze kumva umuntu agira icyo apfana n'igiti? Ndavuga ngo agapfa kaburiwe n'imongo ni mukaroti bwaburiwe n'Imana kudahindukira, ubwo Sodomu na Gomora bari bibasiwe n'umujinya w'Uwiteka. Yagera mu nzira bikamucanga, agacanganyikirwa, agatungurwa no guhindukira, agahinduka inkingi y'umunyu. N'ubu ngubu ntuzajya urya ku munyu, uzaba uzi neza ko uri kurya ku kabuno ka mukaroti. Ese ubonyemo umunyu cyangwa igikukuru ku buryo waza umbarira nkuru za mukaroti? Va imbere wa kinonko! Ariko uzi ko utekereza hafi nk'agatadobo. Banguka ujya mu rugo unzanire cya kindi giti njya ndanamo cya rufuku, unzanire na matera, ntibagirwe na ka kadobo njya nyaramo kazwi ku izina rya Chantal. Nteye ku rusinga rushishuye rw'amashanyarazi bakuzanira agashuka cyangwa babaje bo muri Amazone cyangwa nyo bagatuma aka gato kabanza karyoha hafi, kuko ubujiji bwagushiramo. Ubazaniye mukuru wawe cyangwa mushiki wawe wantu. Umushishi wanjye ushaka kaze muguhamagare. Yoo, nimutabare, cya gisambo nyinshi cyabaye bwaje, nimuze mugifate hano mu giti. What? Hey! Turashize none. Slay queen, twaragowe. Ariko ni gute akana kangana nawe k'uruhinja katari kamera n'amenyo kaza hano ku ndege kwigurisha? Umwana ni mama wawe, nicyo ufite na Turashize Ahubwo se none. n'icyo ufite wagahinja kakaraya ushaka kameze? Mba ndagahinja k'indaya narishyuye kuri no mukecuru, ubwo niba araguha pansiyo uko mbona imyaka ikujyana. Bamba pansiyo se, ndi umukozi wa leta cyangwa nkorera ibigo byigenga wanjijiwe? Kandi nutanga abanyahugurwa ndaruca. Uruca turabizi, n'ubundi za slay queen zigeze mu zabukuru zirangwa n'umushinga. Imbere wa kana we, aya magambo uri kunyabikamo ntabwo ari meza. Uzi ko yakuramo inda y'umugore uri kubiseka? Ibise ubundi usobaye ko slay queen ishaje icuruza ubugoro. Ugize ngo Imbere wa cyana we, cyangwa ukubita utumuka nk'ukubiswa n'inkuba yo mu mpeshyi. Reka nigendere, n'ubundi musiga ku gasima, n'ubundi akabicwende ni koga. Tu gacwenda bene wanyu wanjijiwe, urabona ngo karanuka kakansebya ndi umukecuru ungana gutya. Izagutera icyaka. Gashwingi. Nywefu nyofa fenyo. Ariko urabona nyaguhururizwa amashini gani karabure duze na burende ngarampururizwa. Baguhuriza iki se wari ubwija? Kunyica. Byatwaka kwica, ariko ni gute ugira ubwoba ugatungwa no guta imizigo inyuma nk'ambari ba Uganda cyangwa Simba ubwo bateye inkweto batusukanyijwe n'ibitero bya Nyangoma 100 mu rugamba rwo kwagura u Rwanda? Siba aho ngaho! Ariko urabona uburyo uriya mugabo yirukanka nka Farawo n'abambari be mu butayu, ubwo birukanka ku bwoko bw'Imana bari ku magare n'amafarasi, bakisanga mu nyanja itukura batutubikanye nk'abaguye mu nda y'isi. Nzibikize. Umunwa. Wumva. Ariko igihe mwasakurije muri kuvuga iki? Tuvuga iki se? Ese ubundi ibyo twavugaga bikareba? Ariko gasiki, wajya ureka kubwira umwana nabi. Umwana? What? Umwana nyine, none se uri umukecuru? Umwana nyogokuru wawe cyangwa se wanjije? Gashwingi. Utari umwana uri umukecuru, ubwo tuvuge ko ufite abuzukuru n'abakazana se? Ibyo tubyihore, ahubwo ni muguru. Ucuruza iki se wakana? Izi makeup n'amaherena nambaye, murakeka ko ndi muri Miss Rwanda? Ugize ngo Utari muri Miss Rwanda uri gukora iki? Njye Slay Queen nabigize umuntu. Turashize none. Ese birarenze, tuve hejuru ugende wakazo yawe. Bitaribwa serati cyane, ari kugurisha angahe? Ndi kugurisha 10,000, ariko nashomereye na 5 ndabitora. What? Urumva rero si imena. Udahenda se, urumva amafaranga ari make? 10,000 ni ikibazo nani kugura mu kwezi cyangwa muri convention. Reka nigende, mwebwe ndabona muri abadage. Kariya kazi tugomba kugakora, nanjye numva karimo amafaranga. Twagiye ahubwo. Mana yanjye, iri ni ishyano. Tunguwe se mama, urabona tutavuye mu dukobwa turi sexy? Natungurwa se nihe babonye abana b'abahungu bitera makiyaje bakaza gutega ku muhanda? Oya mama, ibi ntibigutera ubwoba. Uno mwuga twamenye kurimo amafaranga menshi, turavuga ngo turamutse dukoze collabo nk'umuryango warushaho gutera imbere. Ariko se Nyashya, usibye ko wowe wahombye umuryango, ninde wakugirira sentiment n'ako gasura kabi? Ndebera nk'ibituza wagira ngo wonse ibyihebe. Ibyo ni byo ubonye byonyine se mama? Bitavuze biriya biboko na turiya tubuno twashitiye, wajyana umwata kwa Etwari Doresite. Umugabo mbwa aseka imbohedi kutavuga ko gakecuru ka Sireye Queen se n'agasura kabi garata nko kuri gerevera n'iki cyana kireshya n'agapfunyika ka kabutindi keyo utanze nizo zikuzanira abakiriya, ibyo dusura cyo wapi. Wowe nawe wakiga customer care mu nda y'izuba kuri degere Celsius 1000, ukeneye kuba inzobe, nta mukiriya wawe wabona n'ako gasura kawe kabi gakanga abavumbi. Ngo gukanga abavumbi, ahubwo ngo agasura kigasohora abafana muri stade, hagenda hasohoka umwe umwe kubera urukara rwabo. Dore ko abantu bavuga ngo wasiga mukoro we, niyo wakubaga ukayigushyira mu maraso ntiwaba inzobe. Yabifite se n'urwo rukara wagira ngo bamusize godo, cyangwa wagira ngo avuka muri Senegal. Adakiva umubyeyi baravuga ngo ushaka kumenya amahane yase akoma ku mabuno ya nyina. Nanjye ushaka kumenya amahane yanjye uvuga ko iki gikara cyanjye twitonde, ibindi tubireke dutegereze abakiriya. Kiriya, ku 5000 byonyine ukabona ibyo ukeneye, ntucikwe, hano ni kuri poromosiyo. Data, kiriya uyu nguyu ari guhenda, njyewe ni 25 gusa, ngashyiraho n'inyongera y'iminota 5. Ehe kiriya, hano ni tebe ku noti yawe ya 500 yonyine nkakugarurira 480, urumva ko nsaguyemo 20 yonyine. Ugize ngo nubwo waba uri gusaga igice cy'icumi, sinagwa n'ako gasura kawe. Cyakoze iyi sitara yawe wakomeje kubucuruza inyanya. Ntiwumva se, twishoreremo ipindura kandi n'iyi dage ngo ni Nyashya. Umva, ndashaka kubagura mwembi. Uratwishyura angahe se ko duhenze kurusha Scania cyangwa Coaster? Coaster biki? Mwembi ndabaciye ibya desi, buri mwe nagera mu 100 100. Bya desa uraba uri kugura ubugorosi cyangwa urusenda? Ahubwo ndabahaye menshi kinkano y'amasi kunsaba igihe cya vuba. Yesi nda ahubwo ni Jackie Chan. Ruta, ntuzakinisha abantu wa sadunda. Ni kuko mbona muri kurwanira mu mudugudu wanjye, habaye iki? Kirakureba se? Kitandeba se, hano uhagaze ni ku butaka bwa so cyangwa bwa nyoko? Niyo mureke, ni umusazi. Ubundi se mwapfaga iki? Bwana muyobozi, twari turi kwicuruza nk'ibisanzwe. Ngo kwicuruza? Ariko noneho ndumiwe. Ni gute umuntu muzima ufite amaguru n'amaboko yakora ikintu yakishora mu ngeso mbi z'ubusambanyi nk'izi murimo zidahesha Imana icyubahiro? Kandi ubu ni mwebwe usanga mwarwaye ibintu by'ibirwara za sida na za mburugu n'izindi, ugasanga muri kurushya ababyeyi bababyaye ndetse n'igihugu muri rusange. Bwana muyobozi, tubikora kugira ngo tubone abantu mu kazi. Karabuze rwose, ubyumva, cyane cyane mu rubyiruko. Reka sha, urubyiruko ni imbaraga z'ejo hazaza z'igihugu. Urumva rero, iyo mwifashe mukishora mu ngeso mbi nk'izi ngizi, muba muri guhombya leta ndetse n'ababyeyi bababyaye. Ubu hari amahirwe menshi agiye atandukanye. Ubu urubyiruko rushobora kwibumbira mu bintu by'amakoperative, mu bimina, cyangwa bakagana mu bigo by'imari bakabaguriza, nabo bakareba ukuntu batera imbere. Nibyo rwose muyobozi. Ubu se nk'iki ngiki gisa gutya kibona abakiriya? Umva, nimushaka mujye musambana. Action. Yabifata gase. Cyakora niyo naba ari gusaga igihe cy'icumi, sinagwa n'iyo sura yawe. Cyakora iyi sikari. Baravuga ngo agapfa kaburiwe n'impongo, baravuga ngo agapfa kaburiwe n'impongo ni mukaruta ubwo wabujijwe n'Imana kudahindukira ubwo Sodomu na Gomora ndagaza. Ariko igihe nahereye muvuga musakuza.